Ndagushimiye wakoze subscribe kuri Berwa TV. Amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Ngiye kubagezaho igisabo. Igisabo kivuga iki cyangwa gikora iki, cyagenewe iki? Turakibona benshi ntidusobanukirwe ibyo ari byo. Nje kukugezaho igisabo. Igisabo kandi kigizwe n'ibice bigira muri bibiri by'ingenzi cyangwa gikoreshwa ibintu bibiri by'ingenzi, ari byo gucunda no gukobwa. Ntuhaye ikaze. Mu muco nyarwanda wubaha igisabo cyane kubera agaciro inka zahabwaga mu Rwanda rwo hambere. Gucunda, akamaro kambe cyangwa umurimo wa mbere igisabo gikora ni ugucunda. Igisabo ni igikoresho gikoreshwa mu muco nyarwanda kuva na kera. Cyifashishwa mu bikorwa byo gucunda amata. Amata nayo akaba ikinyobwa gifite intungamubiri nyinshi ku mubiri wa muntu. Gukobwa icyo igisabo cyakoreshwaga mu gukobwa. Igisabo cyifashishwa mu mihango itandukanye ya kinyarwanda, cyane nko mu birori by'ubukwe cyangwa byo gushyingira no gushyingirwa, aho umukobwa wakowe ahabwa igisabo nk'impano y'amajyambere ajyana mu rugo rwe, mu rwego rwo kumwifuriza guhorana amata ku ruhimbi. Ikindi wamenya, bavuga ko igisabo kidapfa gutwarwa n'umuntu uwo ari we wese, kuko gitwarwa n'umwana mutoya w'isugi kandi ugifite ababyeyi bombi. Kugira amata bisobanuye kugira umugisha, kugira abana, gutunga ndetse n'ibindi byiza. Gusa kuri ubu usanga uburyo igisabo gitwagwamo kidakurikije umuco kubera amajyambere. Usanga ababyinnyi ndetse n'abandi bantu bose bagikoresha mu birori bitandukanye ku muco kivugwaho cyangwa cyagenewe atari ko bigenda. Gusa na byiza gucunda ubusa nk'uko usanga ababyinnyi babikora, nk'uko umuco utabyemera, kuko byamanuraga kugira ngo gicundwe. Aho cyabaga kijishije cyamanurwaga kugira ngo gicunde gusa. None ubu ngubu bagikoresha no mu bindi birori bitandukanye. Ibyo bakoresha atari ugucunda cyangwa gukobwa, ibindi babikoresha baba bica umuco wacyo, baba bakora ibitajyanye n'icyo cyagenewe gukora. Ndagushimiye wakoze subscribe, like na comment, mba nzikeneye kugira ngo nkomeze ngire imbaraga nyinshi zo kuba nabagezaho ibindi byinshi. Ndabashimiye kandi nkomeza kubifuriza amahoro y'Imana abane namwe. Ndirwimikwa mu ngabo amacuma acanye, ababyeyi bavuza impundu, umubyeyi wibarutse inyamibwa avuza ubuhuha, inoni zose zicacana hose, abana bato barya ubunyano bitegura kwita inyamibwa.